Koko hariyo abavandimwe zatuwaye ibintu nk'ibyo. Uru Rwanda ndarukunda. Ariko kandi tugarutse ku mpamvu waruzanye, iterambere iyo ryaje ujye uhindukana n'ibihe. Cya gihe turebye mu bihe bya ba Mose, bategekwaga n'amategeko, habaho umwami, umwami yavuga ngo iki kihabe kikahaba. Ariko nk'ukuntu isi yagiye ihinduka, isi ikagenda ihinduka, ibintu bikagenda bihinduka, abami baza kuvaho. Mbese ingoma y'abami isa nk'ishije, haza ingoma ya ba perezida. Perezida iyo azanye iterambere, mwese muraryorohera uko rimeze, uko rigenda kose. Igihe icyo turimo, nta mpamvu yo kuvuga ngo ndi umukobwa ngo mvuge buhoro. Nzavuga buhoro aho bikwiriye, aho bidakwiriye sinzavuga buhoro, nzaceceka aho bikwiriye guceceka. Ntabwo umuntu azaza nkandamiriza njyaneho icyanjye ngo ndi umugore, ndi umukobwa. Bivuze iki se? Ntabwo ibyo bikiriho. Ushaka kugukunda azagukunda nk'ukuntu umeze. Nta mugabo ukunda umugore w'ikijondokori, nta mugabo uzakunda umugore uwo baryana ibye yabimusigiye, nta mugabo uzakunda umugore udashobora kuburanira umwana abyaye, nta mugabo uzakunda umugore udashobora kugira icyo yimarira. Ibyo bitekerezo byanyu byo muri ho ngo ni amakune, vuga buhoro bakurigire, please. Ubaye uri ukundigira uzandigira uko bimeze kose. Barasa nk'aho batubwira ngo ba minisita bo ntibabakunda. Hari urusha se ba minisiteri kuvuga? Hari urusha abiyamamaza kuvuga? Ariko nujya ureba ikintu kigukandamiza, wa mukobwa wuriye, ibyo kenshi na kenshi bikora iriya mu mashyamba, ngo ni umwana w'Umututsi, ngo afite kwifata. Ngiye guhagarara nkavuga ikimbabaje ntikinkuyeho umuco w'iwacu. Nta nubwo kizatera ikimwaro bene data nangwa se data ahari ngo nguriya ni umukobwa wa runaka. Please, umukobwa ukwiriye kuvuga, hagarara uvuge. Imana ikunda abantu b'abanyabwenge, Imana ikunda abantu bahinduye ibitekerezo. Imana ntishaka umuntu utajijutse, Imana ikorana n'abanyabwenge. Kuvuga cyane ntikimenyesheje ngo ntabwo uri umunyabwenge, ariko no guceceka, iyo umuntu yacecetse nta n'icyo akiza. Nanjye nicyo navugaga kuri icyo, ku bintu bijyanye n'abakobwa bagenzi. Mudufate neza, mureke kutureba nk'ukundi. Ntabwo twigize duca umuco, ntitwigize twibagirwa kavukire yacu, ntitwigize tunanirwa kumenya burere yacu. Ahubwo natwe turavayo tuvuga ibitubabaje. Abagabo baratugora. Umuhungu araza kugutereta, nta n'icyo akumariye, asanze witunze, yangiza akatangira kukubwira ngo uravuga ute? Ndavuga nese ninavuga ako kazi bakakamaye? Uraje uraneretse, nta n'umwenda ushobora kungurira, buri kimwe ndakigezaho. Wowe icyo ukora cy'imbaraga ni ukuza kumpa amagambo yawe, kuntera imitoma. Imitoma yawe uzayintera, ariko nanjye natewe n'amagambo yanjye nashoboye kugenda ngakoresha ku kazi, nkabona abakiriya. Kandi iyo mbonye abakiriya, ikimenyesha ubuzima bwanjye burajya imbere, kubera yuko ndabona amafaranga, ndishyurwa. Rero abakobwa mureke kudusuzugura, ababyeyi mureke kudusuzugura, muhagarare mu bitugu byacu. Umuntu w'imbaraga wese aba afite abamuri inyuma bamukurikiye. Nta muntu uhaguruka ngo abure umuntu umujya mu bitugu. Rero natwe ntiduvayo tugatangira kuvuga ibitubabaza, mutwumve mwa babyeyi mwe, mwebwe muteruza abana batarageza igihe cyo guterurwa, umwana ukamujyana nk'intama. Please, umwana wawe wamubyaye umukunda, kandi iyo ukunda umwana umuha icyiza. Kuki umujyana mu buzima bwo kubabara, bwo gupfa nabi, kandi uri umubyeyi wakamuhaye icyo nawe yifuza nk'umuntu? Nanjye rero nicyo nahenderagaho mvuga ngo abakobwa bareke kudusuzugura. Cyane, urakoze. Ya, murakoze abantu mwadukurikiranaga. Mayi, umwana mutoya, si mutoya kuvuga ngo ni uruhinja, ariko si nawe mukuru, uretse ko ari mu gihe pe kugira ngo asobanure ingingo ze, asobanure ukuntu yumva. Kandi buriya ubundi umuntu avuga bikuye ku bintu aba anyuzemo. So murakoze abantu mudukurikirana, muragahora mudukurikirana, turabakunda, murakoze. Uba inyuma za kamera, Kayumba, I salute you, ndagukunda nawe urabizi. Abantu badukurikirana, abari kuri YouTube, abari kuri Twitter, abadukurikirana kuri Facebook, kuri WhatsApp, abari mu bihugu bitandukanye, mwese Abanyarwanda, Abanyankore, Abagande, amahanga yose aradukurikirana, koko twebwe twize ikintu cyitwa kumvikana, gufatanya. Mwese turabakunda. Uriyo wese yumva ikiganiro cyacu kimuryohera, turakwakirira ubuntu, tuzagukunda, tuzakwitaho, tuzakumenya, uzaba mwene data, uzaba umuvandimwe. Ikikubabaje kizatubabaza, icyo uzakunda tuzagikunda. Please, utitinya umukobwa uriyo, umusore uriyo wumva ushaka kutujoininga. Ikaze iwacu, tuzakwakira. Turi abantu bakunda buri muntu wese, ubaye uri umurokore, ubaye utari umurokore. As long as ushobora kuvayo ukavuga icyo umuntu anyuramo, as long as ushobora kumenya ikibabaje umuntu, ushobora kumenya ubuzima bwo tugenderamo twese.